Hello mbahaye ikaze mwese kuri YouTube channel wacu ni byiza 30 nk'ibisanzwe nge uri kumva amazina yanjye nitwa Eridadi. Nk'ibisanzwe nkora video zikwereka uburyo wakorera amafaranga kuri internet. Niba ushaka kujya ubona video zanjye rero uraza ukande subscribe kugira ngo igihe cyose nkizeho video bajye bakwibutsa. Ubundi nubona akantu nk'aka kameze nk'inzogera nako ugakandeho kugira ngo ubufunguye notification neza uzi hano handitse or ndetse wibuke iyi video uyiherayiki ibyo kuba ari ukunera inkunga ikomeye ndetse bigatuma igera no ku bandi. Platform nkuzani uyu munsi uraza kunyura muri description ukanda kuri kano kantu hanyuma iyi ngiyi ibari yo link mba naguhaye. Numara kwiyandikisha ukaza gukenera kuma screenshot uraza kunyandikira kuri WhatsApp kuri iyi nomero ibanza cyangwa se unyure kuri groupe yanjye ya Telegram yitwa Eridadi uraza kubukanda kuri iyi link kugira ngo ujye ushyiramo screenshot zo kuri iyi platform niba ukora task zawe umunsi ku munsi. Ni ukuvuga ngo rero hari platform nshyashya ije irimo gutangira bayita Skytasks hanyuma ngiye kukwereka uburyo wakoraho account. Ni ukuvuga ngo uraza guhera hano hejuru habanza urashyiramo username, hano ha kabiri hakurikiyeho urashyiramo login password ndetse uze hano munsi uyikonfaminge uraza kuyisubizamo neza. Hano ha gatatu handitse please enter transaction password, ni password ugomba gushyiramo ndetse ukayibika ahantu kuko ni password uzajya ukoresha mu gihe ugiye kubikuza ndetse ukazana hano hakurikiyeho ukayisubiramo neza ibigizwe n'imibare itandatu niba itari irindwi. Hanyuma hano handitse please enter verification code, abantu benshi bikunze kubacanga nyamara ni iyi mibare ibiri hano ni yuza hano ugasubizamo. Hano handitsemo enter invitation code, ni code yanjye nk'umuntu wagutumiye nayo ibiri ku iyo ubonye itajemo ibiri ahantu wakuye link uyishyiramo kugira ngo bikunde utayishyizemo nago byakunda ariko iyo ubona iriho urayihorera. Hano hari WhatsApp number ushyiramo nimero zawe zo kuri WhatsApp, hanyuma hano hari Telegram username ugashyiraho username ukoresha kuri WhatsApp. Ubundi ibyo iyo wabikoze neza uhita ukanda hano handitse register, ariko iyo ubonye bidakunze byanze usoma ibyo bari kukubwira niho biba byapfiriye. Ugomba kubuza icyongereza nyine ugasoma ikibazo gihari ubundi ukagikemura ukongera ukabisubiramo kugeza bikunze. Nabonye bigoranye cyane ariko ubonye bikucanze hari akantu katari gukunda wanyandikira kuri WhatsApp yanjye cyangwa kuri Telegram. Ikindi kandi iyi website uze kwitegereza neza step by step kuko kumera z'iyi video ndaza kukwereka uburyo wabikora neza kugira ngo ayo mafaranga yabone kuko nabonye bisa nk'ibigoranye. Nuko vuga ngo nanjye nabanje gufata amasaha menshi ndi kwiga kuri iyi platform kugira ngo mbagezeho amakuru yizewe. Ushobora kuba warusanzwe uyikoresha ariko nta makuru ufite ukazakora nyamara nuzigere ubikuza, niyo mpamvu ngira ngo urebe iyi video nuyisimbutse kandi uyitegereze neza ku musozo wayo niho hari ibanga rikomeye. Njyewe rero ndanyura hano handitse login, nawe niho uzajya unyura mu gihe uzaba waramaze gukereya account. Hanyuma kubera ko nemeje ko bazajya banyibutsa password igihe cyose ngiyeho ndahita nza hano handitse login now, ariko wowe uzajya ushyiramo ya username ndetse na ya password login password ubundi ukanda handitse login.
Iyi platform rero izagihita ifunguka imeze gutya, ngiye guhera hano kuri home, murabona niho ndi. Uramutse ubonye hari ibintu utumva neza utasobanukiwe, uretse ko ibyinshi ndi bubisobanure, uzaza hano kuri video teaching, uje kuri YouTube urebe video y'uburyo babikora neza, ariko nago bisobanuye mu Kinyarwanda nk'uko ibi ndi kukubwira bisobanuye mu Kinyarwanda. Hanyuma hano uzahanyura mu gihe uzabushaka kudownloadinga application, kugira ngo igihe ugiye kujyujyaho bikujya bagusaba kunyura kuri YouTube cyangwa kuri WhatsApp kureba linki baguhaye. Ibyiza nuko wanyura hano ukadownloadinga iyi application ukajya uyinyuraho igihe cyose ugiye kwinjira kuri iyi platform. Hanyuma hano hakurikiyeho handitse tasks, niho unyura mu gihe ugiye gukora task. Urabona ni no data, ariko ndaza kukwereka uburyo wabona izo task. Ahantu ruzingiye ni hano kuri VIP, uhitegereze neza. Urabona hano bari kuvuga iyi ngiyi ni VIP 0, aho ukora task yama USDT 0 n'ibice bitatu cya 0 n'ibice 30, hanyuma ugakora task 6 ubwo ku munsi winjiza 0 n'ibice 90 USDT. Aha ngaha niho identity yacu, turi muri VIP 0 ndetse nawe ukimara kwiyandikisha igihe utarashora, buri wese abari hano muri abafite iyi identity ariho hano nyine ngira ngo murahabona. Hanyuma hano uhituza hano handitse receive task, bahita bagusaba gushyiramo ya transaction password, niyo mpamvu nababwiye ko mugomba kuba muyibuka neza cyane. Hanyuma ukayishyiramo, iyo uyishyizemo neza bihita urategereza gatoya, reka dutegereze turebe. Urabona bambwiye ko task z'uyu munsi nazikoze, ariko we mu gihe waba utazikoze uzaza ushyiremo transaction password, uhita ukora task bisanzwe nk'uko bakora task muri Accept Money cyangwa muri izi platform zose ziri kuza gukora task. Nanu kureba video zo kuri Facebook ukaziharayiki, ubundi ugahita ugaruka ukabisubmitinga, biroroshye cyane. Hanyuma rero kugira ngo ujoininge VIP 1 igurwa ama USDT 96. Nari nakubwiye ko uri bwitegereze neza iyi video, kuko ushobora gukora task ukaruhira ubusa. Aho ruzingiye ni hano, ubonye utashora izi USDT 96 nago wazigera ubikuza, ahubwo ikindi kintu wakora ni ugutumira abantu 30. Ariko abo bantu 30 ndagira ngo nkubwize ukuri ko nago wababona udafite team. Niyo mpamvu kugira ngo uzakorere amafaranga kuri iyi platform urasabwa gushora ama USDT 96 cyangwa se ugatumira abantu 30. Ndetse kubatumira gusa nibihagije, ahubwo ukora team kuri Telegram cyangwa kuri WhatsApp bakajya bashyiramo screenshot zabo. Niyo mpamvu ubonye ibyo utabishobora gushora USDT 96 cyangwa gutumira abantu 30 ugakora na team cyangwa group yo kuri WhatsApp cyangwa kuri Telegram bakajya bashyiramo screenshot zabo, please wabyihorera. Ariko ibyo ubishoboye ukajyubona wa ukabona VIP 1 wajyubona ama USDT 3 n'ibice 50 bivuye mu gukora task 7, kuko task imwe bajya bayiguhera ama USDT 50. Rero hari n'izindi VIP nazo zimeze nk'uko nasobanuye VIP 1, uretse ko
nyine zo gushora biba bitandukanye ndetse n'umubare w'amataska bikaba bitandukanye, ariko niba wumvishe iyi VIP ya mbere neza ikora kimwe nk'iya kabiri cyangwa nk'iya gatatu, nayo wayumva neza. Hanyuma hano kuri team niho unyura ugiye kureba abantu watumiye uko bakora. Ndetse ndagira ngo mwibutse ko gutumira ba bantu 30 bagashyira screenshot muri groupe yawe nibiba bihagije, ahubwo biba bisaba ko byibuze 15 muri bo bakora task zabo buri munsi. Hanyuma rero urabona hari haje mwitangaza ariko ndivanyemo. Hano ni kuri today's referral bonus, ni bonus baguha kubera abantu watumiye. Iyo watumiye abantu 10 baguha amadolari 3, hanyuma iyo hiyongereye abandi 3 barongera bakuguha andi madolari 3. Noneho hano today's team rebate, hano ni amafaranga uba winjije bitewe n'abantu watumiye. This month referral bonus ni amafaranga winjije mu kwezi tuba tugezemo aturutse mu gutumira abantu. Ni YouTube the team this month ni abantu bashyashya winjije muri iyi platform banyuze kuri referral link yawe. This month is team rebate ni ukuvuga ngo ni amafaranga uba warinjije aturutse mu gutumira abantu. Urabona ko njyewe hose hariho 0.9 0.9. hanyuma iyo ushaka kwitwa uza kugakanda hano ukajya muri groupe ya WhatsApp y'iyi platform, cyangwa hano ukajya muri groupe yabo ya Telegram. Hanyuma hano handitse mayi, nk'ibisanzwe uhanyura ugiye kureba balance ufite. Urabona ko njyewe mfiteho ama USDT 0.90, hanyuma niyo nakoreye uyu munsi. Iyo ushaka gushora rero unyura hano handitse recharge, ubugomba kuba ufite wallet iriho ayo mafaranga. Hanyuma ngira ngo muzi gushora muri ibi bintu uburyo bigenda. Hanyuma hano kuri withdraw uhanyura ugiye kubikuza ku bantu tumaranye iminsi, ni ibintu natakirirwa nsobanuraho igihe kirekire. Ndetse ibi bintu ni byinshi nago nabisobanura byose ngo mbirangize, ahubwo uramutse ufite ikibazo wanyandikira kuri WhatsApp. Wibuke gukora subscribe kugira ngo igihe cyose nkizaho video bajye bakwibutsa. Ndetse nkwibutsa ko ubu buryo bugoranye cyane, ariko nagerageje kubusobanura bihagije. Reka mbifurize ibihe byiza, naho ubutaha iyi video muyihe like, turi kumwe. Ciao ciao.